shaba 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 Gideon ni yati niwe nuko yari mwiza Gideon ni yati niwe ningabo za yarebaga Ahubwo we yati niwe ni mana yo mwijuru Tugirita ngirira nugira niherezo Niwa uko mbeye uwiteka imana yanjye Dawidabuze uko abigenza aravuga ati mana niya Mana yacu niya Uburebure bwawe mwami na wa buyeza Ubugari bwawe mwami wa Sauli nshya Yego Na mashinomba Dawidabuze uko abigenza aravuga ati mana niya Mana yacu niya Uburebure bwawe mwami na wa buyeza Ubugari bwawe mwami wanjye na wa buyeza Nugira itangirira nugira n'iherezo Niwe aho ukomeye Uwiteka imana yanjye Dawidabuze uko abigenza aravuga ati mana niya Mana yacu niya Uburebure bwawe mwami na wa buyeza Ubugari bwawe mwami wanjye na wa buyeza Nugira itangirira nugira n'iherezo Niwe aho ukomeye Uwiteka imana yanjye Ndavuga gukomera kuwiteka imana yanjye Ndavuga gukomera kuwiteka imana yanjye Iyo ngeze mu ntambara uwo mwamara ntabara Kandi iteka ryose njya guterwa yiteguye Uwo mwami niyaha Ndavuga gukomera kuwiteka imana yanjye Ndavuga gukomera kuwiteka imana yanjye Iyo ngeze mu ntambara uwo mwamara ntabara Kandi iteka ryose njya guterwa yiteguye Uwo mwami niyaha Twese twese Dawidabuze uko abigenza aravuga ati mana niya Mana yacu niya Uburebure bwawe mwami na wa buyeza Ubugari bwawe mwami wanjye na wa buyeza Nugira itangirira nugira n'iherezo Niwe aho ukomeye Uwiteka imana yanjye Dawidabuze uko abigenza aravuga ati mana niya Mana yacu niya Uburebure bwawe mwami na wa buyeza Ubugari bwawe mwami wanjye na wa buyeza Nugira itangirira nugira n'iherezo Niwe aho ukomeye Uwiteka imana yanjye Amashi! Amashi! Yafashe ingabo za Farawo n'amagare ye yose Abiroha mu nyanja yicecekeye Yabikoreye ngo agaragariza amahanga ko ari Imana ikomeye Kandi nibyo koko iyo Mana irakomeye Iyo Mana niyaha Yafashe ingabo za Farawo n'amagare ye yose Abiroha mu nyanja yicecekeye Yabikoreye ngo agaragariza amahanga ko ari Imana ikomeye Kandi nibyo koko iyo Mana irakomeye Iyo Mana niyaha Twese twese Dawidabuze uko abigenza aravuga ati Mana niya Mana yacu niya Uburebure bwawe mwami na wa buyeza Ubugari bwawe mwami wanjye na wa buyeza Nugira itangirira nugira n'iherezo Niwe aho ukomeye Uwiteka imana yanjye Abashiwe Dawidabuze uko abigenza aravuga ati Mana niya Mana yacu niya Uburebure bwawe mwami na wa buyeza Ubugari bwawe mwami wanjye na wa buyeza Nugira itangirira nugira n'iherezo Niwe aho ukomeye Uwiteka imana yanjye Amashi Nanjye ubwanjye ndavuga uburyo Imana ari yanjye
yabanye na Gideoni ari mu ntambara Gideoni ntiyatsindiwe nuko yari mwiza Gideoni ntiyatsindiwe n'ingabo ze yarebaga ahubwo we yatsindiwe n'Imana yo mu ijuru iyo mana niyaha Nanjye ubwanjye ndavuga ubundi iyo mana ariya yabanye na Gideoni ari mu ntambara Gideoni ntiyatsindiwe nuko yari mwiza Gideoni ntiyatsindiwe n'ingabo ze yarebaga ahubwo we yatsindiwe n'Imana yo mu ijuru iyo mana niyaha Simbuka! Simbuka! Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati Imana niyaha Imana yatumiye Uburebure bwawe mwami na wa muheza Ubugari bwawe mwami wanjye na wa muheza Ntugira itangiriro ntugira n'iherezo Ni wowe ukomeye Uwiteka Imana yanjye Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati Imana niyaha Imana yatumiye Uburebure bwawe mwami na wa muheza Ubugari bwawe mwami wanjye na wa muheza Ntugira itangiriro ntugira n'iherezo Ni wowe ukomeye Uwiteka Imana yanjye Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati Imana niyaha Imana yatumiye Uburebure bwawe mwami na wa muheza Ubugari bwawe mwami wanjye na wa muheza Ntugira itangiriro ntugira n'iherezo Ni wowe ukomeye Uwiteka Imana yanjye umuntu utari umucuraguzi akaba atari umurozi akaba azi ko Imana itagira itangiro ntigira iherezo ariko haleluya haguruka utange abantu utere haleluya kabiri gatatu we kita peso wi talambe asayino tanya tayisenega ntigira itangiriro ntigira niki ntawe yibanjije ntanuza aheruka ngo mu bintu byose umuntu yakoze agashyiramo ikintu ashyiramo na kataloge iyo ukoze ku bantu bagura piano bakagura ampli de puissance migiseri mu ikarita ibifunyitse usangamo kataloge usangamo iki ngo mu bintu rero Imana yitegereje isanga kuba yaremye umuntu ikamushyira mu isi yashyizemo kataloge ya bibiliya ntabwo munyumvise yashyizemo kataloge y'iki iyi bibiliya tuyisomye ugahera mu itangiriro ukagera mu byahishuwe usanga Imana ntawayibanjirije ntawuzayiheruka iribanza ikanisoza adata ntago banyumvise we yageze ku rwego avuga ngo noneho ngo ubwaye imana nayo iritinya ngo irebye imbaraga zayo ikareba n'imikorere yayo ngo nayo ubwaye iriti talap yesuwe yaduhaye n'umugisha iduhaye yesu kristo muri we turatsindishirizwa erega nshuti nimukiganyire ngo bitume muva mu byo mwabwiwe simana ikiranirwa ngo yibagirwe ibyo yavuze yaduhaye n'umugisha iduhaye yesu kristo muri we turatsindishirizwa yesu arakora yesu arakora Sarakora, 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 Sarakora,
hatarukwari beza kabarinda hataruko bakiranuka uraturinda mu makuba ukaturinda mu bikomeye mana yacu warakoze kuduha Yesu imanirinda bayo hatarukwari beza kabarinda hataruko bakiranuka uraturinda mu makuba ukaturinda mu bikomeye bana yacu warakoze kuduha Yesu Yesu arakora amashamashe ndateze arakora Yesu arakora Yesu arakora Sarakora, yes, Sarakora. The mummy is a rakora, yes, Sarakora. Yes, Sarakora. Uyu mwami w'abamara tabara gatabaruka n'intsinzi Yesu wa gatabarumbuwe. Wacu uri umutabazi uri intwari mu ntambara waradutabaye uduha agaciro twari insuzugurwa twari ibishungero byabaye isi n'abagenzi mana y'impuhwe nyinshi uduha Yesu niwe dukesha ubugingo Yesu wacu uri umutabazi uri intwari mu ntambara waradutabaye uduha agaciro twari insuzugurwa twari ibishungero byabaye isi n'abagenzi mana y'impuhwe nyinshi uduha Yesu niwe dukesha ubugingo Uyu mwami wanjye Yesu arakora Yesu arakora Aratabara agakinira hagatari Yesu arakora Yesu arakora Niwe utanga ubugingo kandi niwe utanga ubuzima Yesu arakora Aho tutari dufite agaciro niwe wakaduhaye Yesu arakora Yesu arakora Abatari bafite ijambo niwe waduhaye Nyikiriza haleluya we Yesu agira gute arakora Reka tuvuge ngo uburebure bwawe naho wabuheza Wakubangira naho uzagira gute Talabi evoshaiga Amen Ibintu Nezezwa no kuwa mu binyawe mana
muti muci ubanza nazamuri senye shodyanye mushimba nibonanye akunde ndiri yawe kare akungaro mingisha yawe kare akungaro mingisha yawe nezezwa nokuba mu ruhande rwawe nagenda na muti muci ubanza nazamuri senye shodyanye mushimba nibonanye akunde ndiri yawe kare akungaro mingisha yawe kare akungaro mingisha yawe nahona wa mumazu yibitabashwa kahindura nyaya mamodoka hente kagira inshuti n'abavandimwe benshi ntagombya nitira kuba mu nzu yawe ntagombya nitira kuba mu nzu yawe nahona wa mumazu yibitabashwa Ezwani yonusu yumukawera katangira gutega matwi yumuka kabana ni masatara yangaya kareba muri cyanyi ubuki wacu kahera kunga kumura kigerayo kahera kunga kumura kigerayo ezwani yonusu yumukawera katangira gutega matwi yumuka kabana ni masatara yangaya kareba muri cyanyi ubuki wacu kahera kunga kumura kigerayo kahera kunga kumura kigerayo nahona wa mumazu yibitabashwa hegeranye n'igice cya 17 igice cya 17 murakireba ahantu igice cya 18 gitangirira mujye ku gice cya 17
murongo waho munani buke ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti haguru kuri Serifati yego abasidoni abari huba hariyo umugore w'umupfakazi niwe ntegetse kugutunga nuko arahaguruka agi Serifati ageze ku irembo ry'umudugudu ahasanga umugore w'umupfakazi atoragura udukwi Eliya aramuhamagara aramubwira ati genda aramubwira ati ndakwinginze nzanira utuzi two kunywa mu gacuma nuko ajya kuyaza akigenda aramuhamagara ati ndakwinginze unzanire n'agatsima mu ntoki agatsima he ariko abantu bahamugira bibiliya ngamubwira ngamuzanira agatsima he nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka Imana yawe ihoraho nta gatsima mfite keretse urushyi rw'agafu nsigaje mu giseke n'uturanguzwa tw'amavuta mu mperezo ubu dore ndatoragura udukwi tubiri kugira ngo subire mu nzu nkivugire n'umwana wanjye ngo tukarye twipfire Eliya aramubwira ati witinya genda ubigenze uko uvuze ariko banza umvugire ho akanje ukanzanire hano maze ubone kwivugira n'umwana wawe murongo wa 15 nuko aragenda bigenza nkuko Eliya yamubwiye kandi uwo mugore na Eliya nawe mu rugo rwe bamara iminsi babirye kandekera murongo mu gice cya 19 n'umunani umurongo waho wa 43 abwira umugaragu ati zamuka witegereze ku nyanja arazamuka aritegereza aragaruka aravuga ati ntacyo mbonye amubwira gusubirayo agira 7 agezeyo ubwa 7 aravuga ati mbonye igicu gito kingana n'ikiganza cy'umuntu kiva mu nyanja Eliya aramubwira ati genda ubwira habuti itegura igare ryawe umanuke imvura itakunyagira impamvu Eliya yaragiye Serifati murayizi abarokore murayizi yarahunze iki yarahunze Yezebe hari ha Eliya yarahanuye inzara igihugu cyose kigira inzara imyaka ingahe 3 n'igice izuba riracana nimvuga inzara ibugesera muranyuka nimvuga izuba ibugesera muranyuka uretse abana bavutse nyuma ya 2 hari umuntu utazi izuba ibugesera umuntu utazi izuba nagira gutya wavutse mbere y'ibihumbi 2 izuba ry'ibugesera ryaravuye twebwe abanyakigali abanyabugesera turabakira muraza muradusura mugacingando mukanyura kuri buri rugo ababyeyi bazabibwira abana babo ariko nashaka kuvuga kuzuba iyi nzara yateye mu gihugu imyaka 3 n'igice itumeri yahaguruka Imana iramubwira ngo naje Serifati ntizamutungira ihamutungire imyaka yose yari isigaye kugira ngo imvurigwe ngo amaze kuhagera ngo yarageze ku irembo ry'umudugudu nk'uwaba yambutse Nyabarongo avuye i Kigali agiye kwinjira muri Bugesera ngo akubitana n'umugore ngo arimo gutoragura udukwi ngo Imana iramubwira ngo navugane n'uwo mugore ngo amaze kuvugana n'uwo mugore ngo aramubwira ngo ufite ikigo ko nshaka amazi yo kunywa nkundi aravuga ati amazi yarahari nubwo izuba ryavuye ariko amazi arahari mbese nubwo izuba ryavuye amazi arahari amazi arahari korari nubwo izuba ryavuye amazi arahari mwa bakirisitu mani tugirire neza ngo arangije aramubwira ngo genda uvuge agatsi mu nzanire undi avuga ati ntako uretse ko ndi burya n'umwana wanjye amubwira ati genda ko ngaha kari kubanza kunzanira nkarye ngo aramubwiye ngo iki
Mwajenda kwa gatsi maraje ukurja n'umwana we ari kamuza nilabanza akarje. Ari kwa reka mbabazi. Hari ibintu bibiri kandi munsubize. Hari agafu hari n'imvura. Agafu ntago gashobora kuba ntago dushobora kubaho tutarya. Kuko akagafu yo gashira umugore n'umwana bari gupfa. Sibyo? None se agafu kagumeho. Agafu kagumeho. Abakirisitu agafu kagumeho. None se abakirisitu agafu gahagarare imvura igwe. Agafu gahagarare imvura igwe. Abantu bavuga ngo agafu gahagarare imvura igwe nibamanika akaboko. Abantu bavuga ngo agafu kagumeho. Imvura irorere nabo nibamanika akaboko. Ko mutinye se. Mugiye mu kiye gihandise. Agafu gahagarare imvura igwe. Cyangwa agafu kagumeho. Imvura irorere. Oya ndimo ndumva amajwi abiri. Ndashaka kugira ngo tujye mu ruhande rumwe abantu bemera ko agafu gahagarare tubabone abantu bashaka ko agafu kagumaho imvura ikagwa kagumaho imvura ntigwe nabo bagaragara kandi tugere ahantu duhagaze mwijujura mumbabarire mwijujura nababwiye ngo nje kubahanurira Imana yambwiye ngo mbahanurire ndumva hari ikintu Imana imbwiye ngo mbahanurire mumbabarire tugendane agafu kagumeho imvura irorere cyangwa agafu gahagarara imvura abantu bashaka yuko agafu gahagarara imvura ikagwa nimumanika akaboko abantu bashaka yuko agafu kagumaho imvura ikarorera namwe nimwimanikira akaboko mbabona haleluya agafu gahagarara muvuge ngo gahagarara Iyo urimo kurya agafu ntabwo wazi Imana iri umushyitsi kuko agafu nakaba n'umwana wa Iyo urimo kurya agafu ukarya wenyine ariko iyo imvura iguye igwa mu mirimo ya bose bakeza Imana iduha umugisha Imana ituvubira imvura Imana itugirire neza Haleluya Agafuga hagarara imvura igwe. Muvuge ngo amina. Agafuga hagarara imvura igwe. Nimuvuge ngo agafuga hagarare. Imana irambwiye ngo mbabwire ngo abantu mukirimo kureba kugafu. Mukabona yuko ako gafu ariko kari bubakiza uyu munsi. Nimukazanire riya karye. Namara kukarya. Mwebwe n'abana banyu ntimuzahurira ibatunga. Kugeza igihe imvura izagwi. Kugeza igihe imvura izagwira agafu muzaba mukirimo kukarya ariko nimukomeza kukarya mwenyine karashira uyu munsi murara mupfuye Imana irambwiye ngo mbabwire ngo agafu mufite nimukavuge mukazanire riya karye mukazanire nde ariko ubwo murimo agafu mufite nimukavuge mukazanire riya gira gute akarye hari ibanga rero riri mu kukazanire riya mutumvise nimumara kukazanire riya akakarya mu giseke cyanya aho ngaho ako gafu nikazaburamo mwabyumvise ntabwo kazagira gute nikazaburamo kandi Imana irambwiye ngo ako gafu kazagumamo kugeza igihe imvura dusaba Imana Isa Ndumva narambika hasi mikoro nkajya kwiyicarira. Nibyo Imana yarimbwiye ngo mbabwire mwakire neza ubuhanuzi bw'Imana.